yewe mu Rwanda Shyaka Sylvestre maze kumva icyo amategeko ateganya abashingiranye nemera nta gahato ko wowe Muhayimana Ruth umbera umugore tukazabana uko twabyiyemeje kandi dukurikije uko amategeko ya Njyewe Muhayimana Ruth maze kumva icyo amategeko ategeka abashyingiranywe nemeye Sylvestre umbera umugabo tukazabana uko twabyiyemeje kandi dukurikije uko amategeko ya Repubulika y'u Rwanda abiteganya. Murakoze cyane, reka twakire ngenda kuri Laban nawe. Gasaro TV. Uyu rero ni umunsi baje kugira ngo icyemezo bafashe ndetse cyemezwe n'amategeko. Ni umuhango uteganywa n'amategeko atatu, harimo itegeko nshinga rya Repubulika y'u Rwanda, hakabamo itegeko rigenga abantu n'umuryango, harimo itegeko rigenga imicungire y'umutungo w'abashyingiranywe, impano n'izungura. Aya mategeko rero tuvuze ko ari atatu, ntabwo turi buyarebe yose, ariko turi bwibande ku ngingo zimwe na zimwe zirebana n'uyu munsi. Aha kandi turabibutsa ko byaba byiza ko baza mu mategeko barabanje imihango igengwa cyangwa se igendana n'umuco wacu wa Kinyarwanda, harimo gusaba umugeni no kumukwa. Ariko hano twibutsa ko mu gihe inkwano itabonetse ntabwo inzitizi yabuza ko abageni bacu bashyingirwa, kuko n'ubuntu buziturwa nabwo buremerwa. Duhereye ku ngingo ya 18 y'itegeko nshinga rya Repubulika y'u Rwanda ryo mu mwaka wa 2003 ryavuguruwe mu mwaka wa 2015, iyo ngingo ivuga ko umuryango ariwo shingiro ry'imbaga y'Abanyarwanda, ukaba ugomba kurengerwa na leta. Mu gace ka 3 k'iyi ngingo kavuga ko leta ifite ndetse ishyiraho amategeko n'inzego bikwiye bishinzwe kurengera umuryango, by'umwihariko umwana na nyina, kugira ngo umuryango ugire ubwisanzure. Ababyeyi bavandimwe, abageni beza, ingingo y'166 y'itegeko nimero 32/2016 yo kuwa 28 z'ukwa munani 2016 rigenga abantu n'umuryango, ivuga ko ugushyingirwa k'umugabo umwe n'umugore umwe bukorewe mu butegetsi bwa leta ku bushake bwabo niko konyine kwemewe n'itegeko. Ubwo gushyingirwa bukorerwa ku mugaragaro, niyo mpamvu naje muri iyi sare imbere y'umwanditsi w'irangamimerere w'aho umwe mu bashyingiranywe atuye cyangwa aho aba. Turashima leta y'u Rwanda ko itibagiwe n'Abanyarwanda baba mu mahanga, kuko nawe iyo umuntu akeneye iyi serivisi ikorerwa imbere y'uhagarariye u Rwanda muri icyo gihugu. Ahangaha twakwibutsa n'abanditsi b'irangamimerere ku rwego rw'umurenge, bari umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge, ba bandi bakunda kwita abagitifu, hakabaho uhagarariye akarere,
mu ntara babita ba meya, ariko mu mujyi wa Kigali babita abadeyi. Ngo hiyongeraho rero abambasaderi bahagarariye u Rwanda mu bihugu buri wese yoherejwemo. Twabanje rero gusuzuma ibyangombwa bitandukanye, tureba ibyemezo bisabwa kugira ngo umuntu yemererwe gushyingirwa, ndetse tureba ko banakwije n'imyaka y'ubukure. Ibi bigaragara mu ngingo y'168 itegeko nimero 32/2016 ryo kuwa 28 z'ukwa munani 2016 rigenga abantu n'umuryango. Muri iyo ngingo ivuga ko imyaka yo gushyingirwa ari ingahe Adeline? Ingahe? 21. Mabure, ni kubyemera? Belize, imyaka yo gushyingirwa ni ingahe? 21. Safa, nawe ubyemera utyo? Murakoze cyane. Abenshi bajya batubwira ko imyaka yo gushyingirwa ari 18. 18 umuntu aba yagize ubukure bumwemerera yenda nko gusinya amasezerano runaka, ariko ku birebana no gushyingirwa na adoption, iyo myaka iyo umuntu ayifite aba atemerewe gukora ibyo ngibyo, gushyingirwa ndetse no kwadopta umwana. Ndabashimira rero abageni bacu ko bazi nibura ko imyaka yo gushyingirwa ari 21, abayirengeje ni akarusho. Naho abafite isano y'ubuvandimwe iziguye ntibashobora gushyingiranwa kugeza ku gisanira cya kangahe Dori? Cya kane. Pascal? Cya gatanu. Ange? Cya gatanu. Yego. Ngo murebe ko nta sano ya bugufi mufitanye. Bibaye kubarusha, mwongere mwibwirane nimusanga mufitanye isano utageze ku gisanira cy'nyirabukwe. Itegeko kandi ntabwo byemewe ko wemeye kubera umubyeyi umwana atabyaye yashyingiranwa nawe. Itegeko kandi rifuza ko uwemeye kubera umubyeyi umwana yashyingiranwa n'umwana atabyaye yashyingiranwa n'uwashyingiranywe n'uwo mwana. Itegeko kandi ribuza ko abagizwe abana n'umuntu umwe utarababyaye ko bashyingiranwa, nta nubwo byemewe ko uwagize umwana yashyingiranwa n'abana b'uwemeye kumubera umubyeyi. 6 ryo kuwa 28 z'ukwa munani rigenga abantu n'umuryango, twabanje gusuzuma niba nta yandi masezerano bari basanga mu mbere. Ibyo rero batugaragarije byose kugeza kuri iyi saha nta kibazo bifite. Gushyingirwa rero baba bashyingiranywe inshingano. Itegeko ryagennye akadirishya gatoya umuntu ashobora gusohokeramo. Aha ni igihe biba byanze. Hateganyijwe impamvu 8. Birashoboka ko wakorerwa bimwe muri ibyo akabyihanganira nta kibazo, ariko mu gihe umuntu yumva atakwihanganira na kimwe, byashoboka ko yatandukana n'uwo bashakanye. Impamvu rero zituma amasezerano yo gushyingirwa aseswa ni ebyiri. Iya mbere ni urupfu,
urwo ntabwo ari rwo tugenga, tubona ruzi iyo nyir'umuringa aje munatega ukuboko. Hanyuma impamvu ya kabiri niyo gutandukanywa n'inkiko. Itegeko rero rigena impamvu 8 ziboneka mu ngingo ya 218 y'itegeko nimero 32/2016 ryo kuwa 28/8/2016 rigenga abantu b'umuryango. Imwe muri izo mpamvu harimo ubusambanyi. Ubusambanyi ni ingeso mbi cyane rwose muzayirinde, ariko kandi ubusambanyi butandukanye no gufura. Wowe mugenzi wawe yenda uwo bakorana cyangwa umuturanye amuhaye lift, utangire kumutekerereza ibintu bimwe nawe atakibuka gukora. Iyo umuntu arega mugenzi w'ubusambanyi kuko bafite ibimenyetso bifatika. Impamvu ya kabiri ni ugutungwa nibura mu gihe cy'amezi 12 akurikirana, bakorera hamwe cyangwa buri wese ku giti cye, byaba impano cyangwa ibizunguru. Iyo abantu bahisemo ubu buryo bakugaragariza ibyo batavanga, ukabyandika kugira ngo mu mibanire yabo hatazabaho kwitiranwa umutungo w'umuhahano ndetse n'umuntu yisiganiye ku giti cye. Aha ngaha rero bavanga gusa ibyo bari bafite bahereyeho n'ishingiro bohereye ku munsi w'ishyingirwa, ariko ibyo umuntu yari afite mbere birakomeza kuba umwihariko. Uburyo bwa gatatu, gusambanya ishyingirwa bigenwa n'ingingo y'181 n'182 y'itegeko nimero 32/2016 ryo kuwa 28/2016 rigenga abantu n'umuryango. Uburenganzira bwo gutambamira ishyingira bufite n'umuntu wese ubifitemo inyungu. Gutambamira ishyingirwa bikorwa mu nyandiko cyangwa mu magambo kugeza igihe cyose ishyingirwa ritaraba imbere y'umwanditsi w'irangamimerere. Iryo tambamira rigomba no kugaragaza impamvu. Aha rero dutanga nibura umunota umwe tukawuha abitabiriye kugira ngo batubwire niba nta mpamvu iyo ari yo yose cyangwa niba hari impamvu ishobora gutuma abageni bacu tutarashyingira. Ashobora kuba yishima, ariko biterwa n'abantu badafitiye icyizere. Confidence rwose hari abari bazishyize ku ruhande. Nimuhumure rero, biragaragara ko muri inyangamugayo nta mpamvu n'imwe igaragarije ishobora gutuma mudashyingirwa. Abageni tuze kwakira indahiro zabo, hanyuma dusoze uyu mugisha w'imvura mwatuzaniye, muze gukomeza mugende komeze namwe kubabera umugisha, ariko by'umwihariko uwo mugisha utangire muri izi ngo z'aba bageni beza mwatuzaniye. Imiryango myiza rero, inshuti, bageni beza, ndagira ngo mbashimire, hanyuma munyemerere twinjire mu muhango nyirizina wo kurahiza abageni. Mwakoze.
ngenda kuri Labani maze kumva icyo amategeko ategeka abashyingiranywe nemere mbere umugore tukazabana uko twabyiyemeje. Gasaro TV.